Gitafu, indaya waguze y'amafaranga menshi yari angahe? Njyewe nariteretse ngura indaya y'300,000. Sore, weho uremeranya nawe? Uri nyarubuganda, umeze nk'imbwa iri kunyara mu muyaga, ngo wakoze 300 ziyakuye. Ubu se? Yaka, inzoga z'iyi minsi uri kuzibona ute? Umuntu aranywa icupa ngo ni kapurari, yakira irya kabiri ngo ni kapiteni, yanywa irya gatatu ngo ni generali. Kandi Yaka, nawe abo bantu barimo. Ayo mapeti yo mu kabari njye sindimo. Njye nari umusirikare, navuye muri Congo ndi sous-lieutenant, second lieutenant. Ese Yaka, wigeze uraswa basi ngo utwemeze? Newe narashwe mvuye mu special one mu escort ya Major General. None kuki udasubira kugwana? Bongeye narakoze, ahubwo nawe muzima genda nawe bakumena akaguru wumve uko biryoha. Jitafu, bambwenga indirimbo yawe nta butumwa burimo kandi yabaye isereri mu bantu. Ibyo bintu urabivugaho iki? None se ikibazo ni uko yabaye isereri cyangwa ikibazo ni uko nta butumwa ifite? Njye ikibazo ntabwo niba ntibaza, ikibazo ni uko yabaye isereri mu mitwe y'abantu. Nanjye ntabwo ndasobanukirwa. Ikibazo se wa mugani ni uko nta butumwa ifite cyangwa ni uko yabaye isereri? Muri comment badutabara. Ah, iyo ndirimbo ni uko yabaye isereri, nta butumwa burimo. Ariko Musinga, aho nawe ugira amahane. Niba umuntu agiye kuza mu kiganiro, mujye mumubaza muri diporome ye. Pirate yararase muri segonderi, ayo makuru umva. Ubundi se hano muba muje gusaba akazi? Wenda wakemera kuba umupfubuzi? Mukubita bya nyabyo, nkamubwira ku buryo yanambwira uti "Come back Viagara bro, Viagara." Ubwo se wabigenza ute? Rusoko. Melody ngo iki? Hari igihe ushushanya nk'intama cyane bikagira igihe ikaba imbwa. Tonalite, bwa mbere umenya kusetsa wari usekeje nde? Ni jyewe nari nisekeje. Gasubiremo ako kantu. Ni jyewe nari nisekeje. Mana yanjye, nese warikirigisa uraseka. Tonalite, ijambo rimwe ku basore baba ghetto. Ingegera yavuye mu rugo bwa mbere yari igiye hehe? Iti iwabo ngo igiye kwibana. Ninde wazanye ibi bintu ubundi? Ese ubundi ghetto zitaraza ntabwo twavaga mu rugo? Twavaga mu rugo tugiye kwirongorera. Yego. None ingegera igira ikiva mu rugo ngo ugiye ngo ni ukuba umugabo. Ubu se twabaye iki? Bikimara kubaho byahise bigenda ute? Ngo bihita biba umuco ngo umusore ngo ugize ngo imyaka 20 n'ingahe ngo akiri mu rugo ngo aba ari imbwa. Niba ukiri mu rugo komeza wibere imbwa. Hano hanze noneho urabura igitera. Igitera mwana. Urahitamo kimwe. Ngo ikiweho muko? Yansabye ko turyamana, ndamubwira ati "Ok, nta kibazo." Kuki wemeye kuryamana n'umuntu ufite urugo? Nemeye kuryamana n'umugabo ufite umugore kuko afite amafaranga. Iby'umugore se birandeba? Urugendo rwawe kujya mu muziki rwari rworoshye cyangwa rwari rukomeye? Hari ibintu nanyuzemo ntashaka gusubiramo muri uyu muziki, abantu bakubwira ngo ndashaka ko turyamana. Muryamana kugira ngo bigende ute? Ndashaka ko twenjoyinga in the bed nyine kugira ngo dukore umuziki. Niko Ama-G, Saint Valentin urayizera se? Hoya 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 hoya, Saint Valentin ni umunsi w'abantu b'umurengwe. Ni umunsi w'abantu b'umurengwe gute se bro? Urumva baba babuze ibyo bajyamo. Hoya, ni umunsi w'abakundanye. Ku munsi w'abakundanye, ubwo si indi minsi isanzwe niyo abanganye. Brian, gira icyo ubwira abantu kuri Saint Valentin. Itangazo: mbere y'uko ujya gutanga indabo, making sure ko umuntu yariye. Kubera iki se umaking sure ko yariye? Utazajya gutera umuntu iseseme, utazajya gutera umuntu iseseme. Ikindi kandi nanone. Ikindi kandi ibi bintu abantu bakundana biharaje byo kuzajya babaza abantu ngo wariye. Kubaza se ngo umuntu yariye hari ikosa ririmo ra? Ndagusabye ujye ubwira umuntu ngo wariye ubizi neza ko n'icyo wamuhaye cyo kurya. Ngaho mbwira, nese ubwo umuntu yamubaza ngo iki? Basi wenda muhindure, ujye umubaza ngo "Chéri, wahaze?" Ahubwo se weho wariye? Wangaburiye? Mukecuru, ngo umumbunda wawe ngo abantu barawukunda. Igitsina cyanjye jyewe, impamvu abantu banagikunda cyane kandi ubona nshaje. Ubwo se gisumba ibindi? Gisumba umunara wa kiliziya y'i Rwamagana. Rahira niba utabeshya. Urawuzi umusigiti w'i Nyamirambo? Ndawuzi cyane. Urawuzi umusigiti w'i Nyamirambo? Ndawuzi cyane. Uko ubona ureshya, uburebure bwacyo niko bureshya. Niko kireshya. Ubugari rero ni mwa. N'ubugari se kandi. Tuve kuri uwo mumbunda wawe wa gasongo, ubundi ufite abana bangahe? Abana batandatu, ariko mbaye mu buzima bubi cyane. Aha ukiri aho ngaho, ko numvisha uri indayi, ubwo abapapa babo bo ni bamwe cyangwa buri wese agiye afite sukwe? Ubwo ni ukuvuga ngo uko ari batandatu bafite ba se batandatu. Batandatu kuri kibakwire. Nese ubwo buri wese ugiye uzi se cyangwa nta nubwo ubazi? Batatu barapfuye, abandi sinzi iyo baba. Amaji, ujya wemera abantu bakugira inama? Bazigire bene wabo, sinjye baranshakaye. Noneho ntabwo ujya wumva inama z'abantu? Jewe inama nazumva, ariko hari umuntu uza akakugira inama nawe atigiriye. Aha, ariko wigeze kugira agahinda gakabije? N'ubu ndagafite. Rocky, noneho uremera kuba intama muri Kigali se? Kigali nabamo ikirura. Kubera iki waba ikirura muri iyi Kigali? Muri Kigali nagerageje kuba intama kenshi, barankandagira, barandya nyine nk'uku nguku. Iyo ubaye intama baragushorera, bakareka bakakubaga nyine tu. Ubwo se bisaba iki? Bisaba rero rimwe na rimwe ko nawe uvuga ati reka nshyiremo agahu k'ikirura tuhanyurane umucyo nyine. Kubera iki se kandi? Kuko kandi nawe urabizi, ukomeje kuba inama cyane y'abana. Tukiri aho, ikibazo cy'abantu ni ikihe? Abantu ikibazo cyabo, iyo uberetse ko uri umwana mwiza, waciye bugufi, wabubashye, wabakoreye ibintu byose bashaka, Ese ntibagushimira? aho kugira ngo bagushimire bavuge ngo uri umuntu mwiza, ufite umutima mwiza, nka kuriya nyine tuvuga ati Yesu ni umwana w'intama, wenda urugero ni Ubwo se ho bakubona ute? Bo bakubona nk'ikigoryi abanyakigali rero. Niyo mpamvu noneho umeze utyo. Nicyo kibazo rero, niyo mpamvu rimwe na rimwe uhita utaha agashusho k'ikirura, tukagira serivisi zimwe na zimwe wima abantu. Niko yaka, k'ejo bundi nari nakubuze, wari wagiye he? Twagiye hariya korodoro, umuntu angurira indaya. Wari uri kumwe nande? Nzovu yaraje yicara ku rugi abara iminota. Ubwo se yayibariye kuki? Yibariye kuri telefone. Ubwo se yabaze iyihe minota? Abara iyo nambaye Prudence, abara Ubwo se urangije yakubwiye ko ukoze iminota ingahe? Arambwira ati yaka 10 urayikoze, ngo nkuyemo iyo wabanje kwambara, iyo wabanje kwiyambura, ngo 10 urayikoze. Ubwo se warasohotse umusangaye? Narasohotse ku rugi nsanga yicaye ku muryango ari kwibarira kuri telefone. Ubwo se ho umupuri warawiguriye? Kandi umuntu wari unguriye umupuri. Ebana Nzovu yicara ku muryango aravuga ati ndayibara.